isigamigani yitwa yariye Karungu. Baca umugani ngo yariye Karungu cyangwa yarumye Karungu, wakomotse kuri Nyirakamagaza n'umugabo we Karungu wo mu Rwampara rwa Kigali ku ngoma zo hambere. Bawuca iyo babonye umuntu warakaye yarubiye, nibwo bavuga ngo ni mu mubise dore yariye Karungu. Uwo Karungu yari atuye mu Rwampara rwa Kigali, akaba n'umushumba wa Rwoma wahugiye mu nka gusa. Yabayeho mu gihe cya Mushoranyambo, ariwe bita Rugarukirapfizi, wa wundi uvugwaho ubusambo bw'agahebuzo. Kubera iyo ngeso y'ubusambo, Rugarukirapfizi yamaze kunaniranwa nabe mu Buganza, atura mu Bwanacyambwe ahitwaga ku Gasharu, niho yise Mburabuturo. Amaze kuhatura, umugore we abura amavuta yo kurunga, yajya kuyaguza mu baturanyi be bakamushwishuriza, bakanga kuyamuguriza. Rugarukirapfizi abyumviza ati ino si inturo ni Imburabuturo, izina rifata ubwo. Bibaho biratinda, bukeye arapfa, apfa azize ubusambo bwe. Asiga umugore we Nyirakamugore n'umukobwa we Nyirabishangari n'umushumba wabo Rwujakararo. Yapfuye ari umutunzi wavugwaga cyane, ariko muri ubwo butunzi bwe ntagire abagaragu kubera ubusambo. Nicyo cyatumye apfa asize umushumba umwe waragiraga amashyo atagira ingano. Nuko haciyeho iminsi, wa mushumba Rwujakararo nawe arapfa. Nyirakamugore n'umukobwa we Nyirabishangari basigara muri izo nka bonyine, bakaba ari bo bakoranwa kuziragira. Umwe yaba yaragiye nka none, undi agasigara ku rugo. Babikora batyo ariko bibagora. Bukeye mu Rwampara hakaba umugabo Karungu, bamubwira ko Mukarugarukirapfizi ashaka umushumba umuragirira inka. Arahaguruka ajya gukeza Nyirakamugore Imburabuturo, amusaba amata y'ubushumba, dore ko yari umushumba Rwoma. Nyirakamugore abyumvise arishima kuko abonye inshungu yo kumugabanyiriza ingorane. Karungu amaze kubona ubuhake, asubira mu Rwampara kuzana umugore we Nyiraneza, umukobwa w'ineza isa n'umuyange, igisingizo cye cy'ingeso nziza. Ariko Karungu wo ngo yari igisambo gutambutsa Rugarukirapfizi utarushwaga. Yimuka mu Rwampara n'umugore we, basanga Nyirakamugore Imburabuturo, abaha inka 10 z'imbyeyi z'intizo. Karungu amaze kuzishyikira, aha Nyiraneza itegeka ati ujye unywa amacunda gusa, naho ikivuguto n'ishyushyu bibi byanjye. Nyiraneza yemera ubusambo bw'umugabo we, anywa amacunda, ikivuguto n'ishyushyu abiharira Karungu. Bukeye Karungu yongera kumubwira ati dore tumaze kubona amavuta, nayo ntukayakoreho n'ayanjye. Nyiraneza abyemera ariko agonona. Bukeye agenderera abandi bakobwa b'Imburabuturo, bayaga urukobwa, abatekereza urupfu yapfuye. Abandi baramuseka, bamwe bamwemeza ko azajya arunga bagasangira. Arita mu gutwara ataha. Nimugoroba Karungu acyura inka, arinikiza, arazikama. Zihumuje ajya mu nzu, umugore aramugaburira, amuhereza indosho, nawe yenda indi barasangira. Karungu aramureba ntiyamubuza, ariko arya ajiginywe ku mutima ati nzaguharika. Bukeye Karungu ntiyazuyaza, ajya kurambagiza umugore ku Kacyiru. Ahasanga umugore w'ikirongore witwaga Nyirakamagaza, aramusaba, aramuhabwa, aratebutsa, barashyingira. Nyirakamagaza ageze kwa Karungu, amugabanya inka na Nyiraneza, amutegeka ko atagomba kurya ku birungi. Bukeye abantu b'Imburabuturo bamaze kubimenya bati uyu si umushumba wa Nyirakamugore, ubanza ari umugabo we wazutse. Nyirakamagaza we yemera amategeko, ariko akajya birya rwihishwa. Bukeye Karungu arabimenya, ahimba amageza yandi, abwira Nyirakamagaza ati kuva ubu nzajya ndya ibirunge bikonje, nibyo bingwa neza. Guhera ubwo umugore yarangiza kurunga, agasanga umugabo mu nka, akamusigariraho ngo ashokere, undi agaca ruhinga nyuma akajya kwiba bya birunge akabirya. Umugore yatahuka agakubitwa n'inkuba, akayoberwa, uwamwibye akumirwa. Karungu yacyura akabura ibirunge, akamutonganya, bakarara ku nkeke.
nuko biba akamenyero. Nyirakamagaza amaze gushoberwa atangira kugenzura umwiba. Bigeze mu mashoka y'inka atuma umwana ku mugabo we ngo amubwire ko agiye kureba iwabo bamuhururije ko barwaye, ariko yaramushukaga. Umwana amaze kubwira se, Karungu ashyira nzira ajya kurya ibirunge by'akamenyero asanganywe. Ageze imuhira asanga umugore yamwihishe, asumira urwabya rw'ibirunge akoramo araroha. Nyirakamagaza aramubaza ati ubwo uragira ibiki? Karungu aramwara, aterura urweso rwarimo ibirunge arucinya umugore rumusandariraho. Nyirakamagaza ararakara ararubira, afata Karungu amushinga amenyo ku mazuru, arashingishira, arashikura, aracira, amusiga na bya birunge. Induru arayidehera, rubanda barahurura, basanga Karungu yacitse amazuru avirirana n'ibirunge byamuhindanyije. Inkwekwe bayivaho bariyamirira bati Nyirakamagaza yariye Karungu, yamuriye amazuru amujijije ibirunge yamwibye. Kurya Karungu, kuruma Karungu, kurakara cyane cyangwa se kurubira.